batiza nukwibiza mu mazi mare mare tujya dukuriki tegereza kuri Yesu wabatijwe na Yohana umubatiza mu mugezi wa Yorodani utemba mure mure Kwizera nibyo bitureza kwihana no kwaturibya ajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya Data umwana n'umwuka wera amazina kura w'ibyabya ahubwo kwizera nibyo bitureza kwihana no kwaturibya ajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya Data umwana n'umwuka wera Uwiteka abahire bwoko bw'Imana aha turi rero ni mu nkambi ya Nyabiheke ubwo ni mu burasirazuba bw'amajyaruguru y'u Rwanda hafi yo kwegera za Nyagatare umujyi uri hafi y'umupaka wa Uganda ni kuvuga umupaka u Rwanda ruhana na Uganda kuri isabato rero tariki 8 ukwezi kwa mbere 2022 tukaba twari twabasuye twasuye itorero riringaniye rimaze igihe kitari kinini cyane rivutse kandi rivutse kubwa teleconference no kuvuga buriya buryo bwo kubwiririzwa kuri telefone abantu bahuje imirongo bari mu birere bitandukanye by'igihugu ubwo buryo rero nibwo bwakoreshejwe itorero riravuka mu mezi ashize umwaka ushize wa 2021 noneho rero rirakomeza rirakura kandi nanone tukaba tunaboneyeho gushimira bene data n'abashiki bacu bakomeje kwitanga kugira ngo iki gikorwa cyo kubwiriza ubutumwa hano muri iki gihugu cy'u Rwanda binyuriye muri kuri teleconference gikomeze kibeho tukaba tubashimira ubwitange bajya bagira bwo gutanga umutungo wabo kugira ngo ukore ibi bikorwa bya teleconference hanyuma abakizwa biyongere Uwiteka azabaha umugisha Jumwe hariko iyi teleconference ikaba ikora muri muhambaye cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda kuva aho COVID-19 itangiriye ubwo ingendo zikaba ikibazo ndetse n'amateraniro yo guteranira ku karubanda guterana mu buryo bwa rusange bw'ibiterane bukaba butagishoboka busigaye bugoranye mu birere bitandukanye kandi byinshi bya hano muri iki gihugu ubwo rero teleconference akaba ariyo ikora umurimo uhambaye cyane kuko ho bisaba guhuza imirongo gusa ahasigaye buri wese akabwirizwa cyangwa akabwiriza atavuye iwe mu rugo abantu bahuje imirongo bari mu birere bitandukanye kanye by'igihugu. Rero Uwiteka azajya asubizaho mukura bene data kandi akomeza abahe umugisha hamwe natwe twese. Dusabirane kugira ngo Uwiteka ajye ashoboza buri wese gusohoza inshingano ze binyuriye mu mpano Imana yamuhaye, yaba impano y'igihe, yaba impano y'amafaranga, yaba n'izindi mpano zose uko zigenda zunganirana. Imana rero ije ibidushoboza tubisabirane mu izina rya Yesu. Amen. Dukomeze rero tubabwira ibirebana n'umubatizo. Kuri iki cyumweru rero hari igikorwa cy'umubatizo cyari kimaze amezi menshi giteganijwe ariko nticyashoboye gusozwa bitewe no kwivanga kwa gahunda nyinshi. Guruwe twagiyeyo ku isabato tugirana amateraniro asanzwe hanyuma noneho ku cyumweru tuzindukira ku mubatizo. Twigana icyigisho cya mu gitondo kirangiye noneho dukurikizaho umubatizo nyirizina. Nyuma y'umubatizo dusubira mu materaniro turiga kugeza ku manywa turufata akaruhuko gato cyane hanyuma dusubira mu materaniro yaje gusoza nimugoroba ijoro niryo ryaducyuye. Turashimira kandi abavandimwe bacu bari ku mugabane wa Amerika bahoze bari muri iri torero ry'abagorozi hariya mu nkambi ya Nyabiheke. Abo ngabo rero bakaba bari bifatanije natwe tukaba twarabanye bo biyemeje kurara bicaye ribakeraho ubwo twabanye guhera mu byigisho bya mu gitondo hani wacu ndetse n'umubatizo barawukurikirana na nyuma y'umubatizo dukomezanya mu byigisho ubwo rero nabo wari umunezero mwinshi cyane uretse no kuri bo ndetse no kubabatijwe n'abiryo toro muri rusange natwe twese
umunezero wari mwinshi cyane umunezero wari mwinshi bitewe n'iki gikorwa ni wo mubatizo wa mbere ubereye muri rirya torero ry'abagorozi ryo mu nkambi ya Nyabiheke rero turashimira Uwiteka kandi tumusaba ko byakomeza kubana n'ubwoko bwe ndetse no kwivanga mu birebana n'iterambere ry'umurimo w'ubugorozi hano mu Rwanda no gukomeza gusaba bene data bari hirya no hino kugira ngo bakomeze gusabira umurimo muri iki gihugu naho utere imbere ubugorozi bumenyekane inkingi z'amabuye abanzi b'umusaraba biyubakiye zihirikwe zisenyuke hanyuma ubugorozi busugire busagambe muri iki gihugu cy'u Rwanda rero turabashimiye kandi turabasaba gukurikirana uko umuhango w'uyu mubatizo wose wagenze ubwo turagira ngo tubikurikirane nyine nibyo tugiye kubagezaho ngaho rero na hanyu tubahaye ikasi Afatanye natwe gusarura Manze twishime turi kumwe Isarura nirirangira Abantu nebahuri mihoro Musarure igihe kirageze Shikari umamaraje Dora wazani ingororano Arasaruzi sevarie Oafatanye na kegusarura Maze kishime turikume Isarura Yeah.
Amen. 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 Nu care, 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 nu care
data twese mu ijuru tugushimiye ibitangazo dahema kudukorera tugushimiye ibyiza udukoreye muri aka kanya kuba wemeye ko uyu muhango w'umubatizo ukoreye kuri bene data n'abashyiki bacu usoza kugira amahoro izina ryawe yahabwa icyubahiro utubabare ibyaha byacu twereza ubuntu kandi twese hamwe uko tungana utubatishe imbaraga y'umwuka wera kugira ngo tuzagire amahirwe yo kukubona mu bwiza bwawe. Amen. Uyu munsi wa none ubwo dukoreye iki gitangaza tukwishyize mu biganza ngo ukomeze uturagirire mu buntu bwawe kandi ari aba babatijwe ari natwe ukomeze buri munsi kutwiyegereza kugira ngo imbaraga yawe ikomeze ibane natwe utubashishe ibyiza biguheshe icyubahiro imbaraga yawe ikomeze kwigizayo ibishuko by'umwanzi byibasira aba babatijwe kandi ubwo uzerekanwa mu bwiza bwawe tuzabane mu bwami bwawe. Amen. Twongeye kugutabaza ngo ukome umanuke ubane na buri wese muri twe ndetse n'abandi bari hirya neno ku isi bose bifuza kuzakubona mu bwiza bwawe abahagizwa no kumenya ukuri kwawe ukomeze kubigaragariza kandi ibyiza duteganirije guhera none kugeza iteka ryose ubidusangize n'abera tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Twebwe na muntu duhora ducumura imbere yawe uko utagira imbabazi
data wewe tayagushimira ubimbarizwe amen ubyara mwiza ubishimira iki gikorwa gikozwe hari mu nkambira nyabeke ubaye umuhango ugitangaza kuri njyewe no ku bandi hari benshi bavugaga bati reka turebe bazasenyuka nta nubwo azangiza meza birwo buhamya umukozi wawe majoro narabizi n'abandi ariko mubasubiza ba niho tuzajyaho byinshi mana uhimbazwa kubi uwigaragaje imbere y'abantu umwe satani ahezwe muri uwo mugabane barimo data twese ndakwinginze abantu bose bibijwe mu mazi bakabahinduwe bavuye ku mwanya satani satani ni ukuvuga ngo ari kurira rwanda gatatu ku kandi barinde umwanya satani imitego yose ikure mu nzira mbinginge imbaraga y'umwuka wera imbaraga y'ijuru ibasange ibeze ibatunganye ndapfukamya no mu gihugu cy'amerika mana urukurande kure y'umubiri k'umutima n'umwuka wera turi kumwe mbinginze imana yo mu ijuru n'ijuru n'abamarayika kugira ngo batabare abagendererane hasi mana yera umwana mutoya iyo ari kurerwa n'umubyeyi umubyeyi uramukuyakuya amuhendahenda amushyira mu bishyushye ngo aticwa n'umuyaga cyangwa aticwa n'inzara akagusarira ndakwinginze nawe bagaburira ku byo kurya byo mu ijuru ubaye ku mata yo mu ijuru ndakwinginze data bajurinde icyasa n'ikibi cyose ubakuze mwami imana avuze yuko mu ijuru yo hihamye umuntu umwe ijuru rishima ndabona atabuze kwihanaga abantu bageze mu munani hari simbizi ndi kure yabo ariko niko mbibona mu gitekerezo cyanjye kandi ubwo yaba umuntu birarimwenda ndakwinginze data bwawe rero he kuzajya n'umwe gusari ku ijuru rire kuko ryavujije ndakwinginze data buja n'ubu tutazabona n'ubu tutabonana muri iyi si n'isi y'ibyaha uzajya kujya tuzahuze mu bitaro byo mu ijuru kandi data buzagushimira nk'uko warenze abavuye igisenge bakaza baje kwifatanya n'iki gikorwa cy'abantu bawe bari bari gukinga umwe satani ukabageza inyamuhoro data buja niba nataha uzabageze amahoro mani ikiranwa kandi ntanga yera ndakwinginze kujya gutora ryawe ryagure nk'uko bikwiriye izo ni imbaraga zawe ntabwo ari njyewe uzishyiraho gusa nuko mpfukamye imbere yawe nsaba imbabazi kugira ngo twagure ibitorero dufashe kandi uturinde udushyire mu bwishingizi bwawe uturinde umwanzi satani uturinde abadayimoni uduhe guhuriza hamwe n'umuryango uduhe guhuriza hamwe n'abaturanye uduhe guhatwara duhinduka ko bwije n'uko bukeye mubyeyi mwiza maze mudukoreze ibitangaza turashobora kwimbaza urukundo rwawe uri imana yeza uri imana isabwe kumva uri imana ikiranuka uri imana y'ibitangaza ndakwinginze nawe utarakumenya bamenye ko igihe gishize ndakwinginze amaso y'abantu mwana uyakureho kuba ay'abantu ubereke amaso y'umwuka wera kugira ngo wahuze arebe ko nta si isigaye ujye uduha gutunganira imbere yawe no mu bitaro ibyo maze banezerwe mana y'icyubahiro naje ngo n'umwotsi ubereye nyabiheke uranejeje ndakwinginze kuri mana yera ntabwo ngewe najya kukwakiriza amagambo nkaho ngutegeka yuko mbere yuko dusenga dusaba ubuze ibyo dusaba ndakwinginze ibyo dusaba byose ubidusangize n'abera bawe ufate muzageze umucunguzi wacu amen akoze rero rakoze murakoze katubareke namwe musi namwe muryame kuko amasaha yanyu yagiye natwe icyakora twe turaba dukomeje amateraniro mu mwanya tugiye guteranira aho dusanzwe duteranira noneho mu kanya nitugera mu materaniro hariya haruguru turagusubizaho umubatiza ni ukwibiza mu mazi maremare tujya dukura iki tegereza kuri yesu wabatijwe na yohana umubatiza mu mugezi wa yorodani utemba muremure amazi ntakuraho ibya byacu ahubwo kwizera nibyo bituhereza kwihana no kwaturinda abyacu nyuma tukabatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera amazi ntakuraho ibya byacu
ahubwo kwizera nibyo biturereza kwihana no kwaturibya hajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera Nizira yo kwinjira mu itorero mbese wagera mu nzu utanyuriye mu muryango nibiba dukubyarwa ubwa kabiri ukabona ukemererwa kwinjira mu itorero Ahubwo kwizera nibyo biturereza kwihana no kwaturibya hajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera Ahubwo kwizera nibyo biturereza kwihana no kwaturibya hajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera Tizwa mugenzi si bose pe kukutizerana Bazi kwizera icyaricyo wizeye agashyira ibyo yizera mu bikorwa Ni wewe nyine wemewe kubatizwa Amazina kura w'ibyabya Ahubwo kwizera nibyo biturereza kwihana no kwaturibya hajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera amazina kura w'ibyabya Ahubwo kwizera nibyo biturereza kwihana no kwaturibya hajya cyunyuma tukatizwa mu izina rya data umwana n'umwuka wera Tegereza kuri Yesu wabatijwe na Yohana umubatiza mu mugezi wa Yorodani utemba muremure UVTV ubuzima butoshye